uwo muntu kuzamubwira ngo muduhe imbunda byo bizagenda bite mu mboni yanjye ino ngingo izakurugushura Tshisekedi mu gihe cy'imyaka miremire ushobora no kuzamutera indwara y'hyperhidrasiya cyangwa y'umuvuduko w'amaraso akiwukanka pe umugabo mukumva yinjiye ibitaro kubw'akagahinda ati Perezida Kagame arabasura mukamuramburira itapi yo kunyuraho mu gihe mwakabayemo mufatira ibihano agahinda gakomeye Kinshasa yagize ati uruhare rw'uyu mugabo ku migendekere myiza n'imiyoborere myiza n'amahoro muri aka karere rw'abaye rufu gushuka ndayishimiye kohereza abasirikare kuri ba butaka kandi yari umuyobozi ufite inshingano muri aka karere ese ubu hari umuntu wahirahira agafata Tshisekedi akamuha inshingano zo kuyobora imwe muri iyi miryango ra mu karere ukuntu isi yorama kukubona yuko gukomeza kuba inshomba byumba ku gihugu cy'u Rwanda bigeraho bikarangira imijugujugu yo gutera u Rwanda isa n'iyagiye ibashirana mu maboko bakemera kurwumva kurwubaha ibyo byose bigashingira kuyoboye u Rwanda ibi birabu ndwara mbi niyo ndwara mbi rutiriya ndwara bashinja Tshisekedi kumuka ku mirire n'ibindi nk'ibyo byose uko u Rwanda rumeze n'ibyo biri kuba indwara mbi sibyo hanafite naho uri n'ibintu by'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro bahise bambwira ngo urimo uratugurishiriza igihugu urimo uratugambanira w'igihugu cyacu urimo urakigurisha nuko umugabo ufite ubushobozi nyine bungana kuriya yisubiraho ahubwo yabukuriya mutwe ajya kugurira imbunda arawohereza reba ibyo uri gukora ese muratekereza bizacya mu zizi nzira bizacya bizasaba imbaraga zingana iki bizasaba igihe kingana iki kugira ngo iyi uwazarindu yamburwe imbunda reka twemere ko azaba yatsinze urugamba yatsinze ibyihebe M23 nk'uko abibita na Rwanda Defense Force nayishyiraho arashaka u Rwanda rushyirwe mu gatebo kamwe n'Uburusiya Tshisekedi yavuze yuko muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo cyangwa se muri iki gihe Repubulika ya Demokarasi ya Congo ikomeje gusabira u Rwanda ibihano yose ngaho ni munyemerere nongere mbasuze ngaho ni munyemerere nongere mbifurize kugira ibihe byiza cyane mwebwe mwese mukomeje kubana na Muhabura TV mwebwe mukomeje kubana nanjye muri gahunda bategurira mu biganiro of course ni sesengura makuru na gahunda zose zitambuka kuri uyu murongo mugari wacu reka nizere kandi ko mwamaze no kuro subscribe bityo byo mbategurira n'ubundi bikaba bibagiraho mbere y'abandi ni mu gitondo nifuje kuganira namwe reka mbabwire ngo mumeze neza cyane reka nizere ko rwose muri iki gitondo kuri iki cyumweru cyo kuwa 31 z'ukwezi kwa gatatu kwezi turakurangije tugiye kwata ku kwezi kwa mata nizere ko uku kwezi mugiye kukwinjiranamwo ingoga mugiye kukwinjiranamwo impagarike n'ubugingo byere byose ari abantu bankurikiye mutameze neza ubwo ni mwihangane kandi mushikame munakomere reka nshimire inshuti zanjye z'akadasohoka tubana nazo umunsi ku wundi ubwo nabankurikira bari Kigali mu Rwanda bankurikira bari mu ntara zindi zisigaye n'abankurikira bari mu ntara gatandatu diaspora mwese kandi buriya muri abingenzi kuri njye ku bikorwa byanjye buriya mudahari nanjye ntabwo naba ndi hano reka nanjye mbasezeranye ko ndi hano ku bwanyu nimboni mu karere yacu muri iki gitondo tugiye kuzenguruka bino bihugu byacu byombi murabizi ko ariho dutinda turi familia n'ibihabera turi familia n'amakuru abahabera n'izindi gahunda zitandukanye ariko zifite aho zihuriye n'ubuzima bwacu nimboni mu karere yaza kubikubiyemo amakuru ariko turaza gutinda Kinshasa neza ntekereza ko umusomo itangazamakuru namwe kenshi hari igihe nicaranje kuganira namwe n'ubundi kubyo muba mwumvise ku mateleviziyo kubyo muba mwumvise ku maradiyo kubyo muba mwasomye mu bitangazamakuru byandika n'ibindi bitandukanye ariko tukaza tugahuza ibitekerezo turebaho ibintu biva naho bijya n'imvo n'imvano ndetse n'inyungu icyo nakita nk'inyungu rusange z'abene gihugu dusangiye aka karere dutuye muri ibi bihugu byacu kubw'ibyo rero reka mbashimire cyane ariko nakubwiye ko imboni mu karere aza kuba turaza gutinda hakurya ku butaka bwa Congo cyane ariko munyemerere mpere ku nkuru y'akababaro ni amakuru hashize amasaha makeya n'ubundi bimenyekanye ku bakurikirana amakuru hafi hano ku butaka bw'u Rwanda ambasade Mukaruliza Monique uyu yari amaze iminsi mikeya rwose nahawe inshingano na His Excellency Paul Kagame muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga yitabye Imana aguye Bruxelles cyangwa se aguye Bruxelles mu Bubiligi aho yari amaze ibyumweru rwose ngo bitanageze kuri bibiri nk'uko amakuru atangazwa n'umufasha we arwariye ibyumweru rwose bitageze kuri bibiri urumva ko mu ntangiriro za werurwe nibwo hizaga excellence yari namuhaye inshingano cyangwa se imirimo mu byukuri ni umubyeyi wagize akazi gakomeye wagize uruhare rukomeye mu miyoborere y'igihugu cy'u Rwanda mu nzego zitandukanye yabaye umuyobozi w'umujyi wa Kigali yabaye minister wa mbere w'u Rwanda muri IAC mu byukuri yagize inshingano kandi zinakomeye no gukora muri ministeri y'ububanyi n'amahanga ntabwo ari buri muntu wese upfa kuhabwa ziriya nshingano mu byukuri kuzihabwa nuko hari icyo baba kubonamo cyangwa se hari icyo ufite so rero ni inkuru y'incamugongo ku Rwanda n'abanyarwanda n'umuryango nyarwanda muri rusange bwo aho mu muryango nyine w'uyu ambasada Monique ni mukomere ndatekereza mutari mwenyine cyangwa mudasigaye mwenyine
Hanyuma imboni mu karere yacu aka kanya nimboni mu karere nifuje ko tuganira nirinze kuraranganya amaso mu byanditswe bitandukanye nirinze guhuza inyandiko nyinshi kuko uyu mugabo ugiye gutuma tuganira ku mboni mu karere tugatinda Kinshasa na Kigali cyane asa n'umaze gutanga uruvugiro byatangiye kugenda birenga uruvugiro nifuje ko imboni mu karere yacu aka kanya ndaza gukenera abahanga ndaza no gukenera abasesengura makuru turaza biraza kuba ngombwa yuko duhuza icyo nakita nk'amahame ubundi n'uwuhe murongo wo kutarengwa mu mvugo zizo byavuzwe n'abanyacyubahiro ubundi sitiki y'itangazamakuru yo harya buriya ibigomba kugira iki ku mirongo ntarengwa ku bijyanye no gusesengura ndetse no guhuza n'ibiba byatangajwe na bamwe mu banyacyubahiro tugenda tubona ku isi. Uyu mugabo Tshisekedi Tshilombo imbere y'isinzi ry'isingari imbere y'amahanga rwose nge nyuma yo kugenda nkusanya inyandiko nyuma yo gukurikirana n'umugabo kuva yajya ku butegetsi guhera za 2019 kugeza amagingo yicaye ku ntebe ishyushye kuruta izindi ku butaka bwa Congo twagiye tubona yuko ibyo akora sometimes bishingiye kwironda bwoko ibyo birarangira tubona yuko ibyo arimo arakora byaba bishingiye ku nyungu ze bwite kwa kundi abanyapolitiki sometimes bajya ku butegetsi ariko bashaka kwigwizaho imbaraga imbaraga zishingiye ku kubakingurira inzira zo kwigwizaho ububasha ku mitungo n'ibindi nk'ibyo ariko ibi byose ngiyewe mu mbabarire sorry to say this abari buze gukurikira imboni mu karere yacu aka kanya ngira sanze uyu mugabo bita Tshisekedi Tshilombo abahanga banagenda bavuga yuko atagiye ku butegetsi kubw'uko koko abaturage babyifuzaga cyangwa se abaturage ba Congo nabo bakaba barabuze amahitamo yo kumenya uwanyawe wabayobora kuko ni igihugu sinzi ukuntu nabivuga ni igihugu cyamye ki buri umuyobozi wa mbere yavuyeho umukuriye mu ngata akabuka umukuriye mu ngata nawe akabuka ibintu bigakomeza bikazamba hari igihe igihugu kirangira cyamaze no kugera mu ntambwe nakita dizibiti cyangwa se intambwe nini zo kumenya ngo amahitamo meza ni ayahe bagasigira bagendera ku magambo gusa kuko n'abababanjirije bababwiye amagambo n'ibikorwa ibikorwa birabura noneho bakagwa bakamera nk'abafite igihe ku maso cyo kujya bagendera ku magambo gusa bamwe mu bategetsi bifuza kubategeka ariwe wundi umugabo Tshisekedi Tshilombo tugiye kugaruka mu iki gitondo mwakurikiye Ramond n'ibindi bitangazamakuru bitandukanye uyu mugabo mu minsi mu masaha make yatambutse rwose agahinda afitiye Kigali niho mpamvu nari nagize nti abahanga muze kumbwira ubundi isi mvugo nziza zo kugorora no kugira icyo umuntu avuga kuri abo banyacyubahiro bamwe n'abamwe tugenda tubona ku isi bavuga ibintu ugasanga bibaye nk'iki ndabyita nk'umwanda mumbabarire sorry to say this imboni mu karere yacu aka kanya naje gusanga ni imboni igoye ni ikiganiro kigoye kugira icyo kivugaho kuko niba kuva 2019 uyu mugabo ari ku butegetsi uretse muri iyi manda ya mbere y'imyaka igira kuri ine ari ku butegetsi n'itanu gutyo mu mwaka umwe muri iyo myaka ine yose mu mwaka umwe uyu mugabo yafashe indege za Kigali mu Rwanda ahura na Excellence Paul Kagame igihugu cy'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Congo bigaragara yuko bishobora kugirana umubano mu buryo bumwe cyangwa ubundi noneho abahanga nimuze tuganire tuze no guhuza imvugo duhuze n'ibitekerezo ariko bishingiye ku biba biri gukorwa hagati y'ibihugu byombi uyu mugabo ni umugabo ukiri muto we mu myaka no ku isura bigaragara yuko ibiryo byamuyobotse cyangwa se ameze neza nyine ni umugabo ufatitse mu mboni y'abamubona cyangwa mu mboni y'abamureba ariko uretse nyine gutinya kurenga uwo murongo wo kugira uti nyiri cyubahiro biraguye kumuvugaho no gusesengura ibyaba yavuze mu guhuza ibyanditswe mu guhuza ibyagiye bivugwa biba biri ku karubanda ku mirongo migari itambutswaho ibitekerezo zaba yotyo zaba n'izindi zitandukanye naje kubona yuko icyo twita uyu mugabo atari cyo icyo twitiye umugabo ntabwo ari cyo byo kuvuga ko afite ironda bwoko nta nubwo afite naje gusanga adafite n'ubushobozi bwo kuba yakica yakambara umwambaro w'ironda bwoko kuko ubwe nta nubwo ndishuwe niba wenda n'icyo yita ubwoko yaba akomokamo nacyo hari agaciro agiha mu buryo umwe cyangwa ubundi ibi byose nibyo turagarukaho imbere y'ibibazo yabazwaga n'ibitangazamakuru nakubwiye ibikomeye n'ibyo yasubizaga biterekeranye n'akana bitanatanga umurongo nibura ngenderwaho w'iki gihugu ari gutegeka hagaragaramo kwigamburuza hagaragaramo gufatirwa imyanzuro hagaragaramo no kwisubiraho ibintu tutamenyere ku bakuru b'igihugu sinumva ukuntu wize Excellence Paul Kagame cyangwa se Ndayishimiye cyangwa se Museveni ubwo ntanze ingiro ku banyacyubahiro muri rusange ashobora gufata indege akambuka inyanja akagiye gusinya amasezerano runaka ku bintu aba yagiye yamaze kuganira n'abajyanama be ku bintu aba yagiye yamaze kuganira n'inteko ishinga amategeko mu nama z'abaminisitiri zanzuye ibyo bintu yuko nta kintu bitwaye mujye mubona yuko mu myanzuro y'inama y'abaminisitiri mu Rwanda hari igihe bajya bemeza isinywa
y'amasezerano mpuzamahanga bivuze iki ibyo biba byahawe umugisha ibyo rero byahise bituma nerekeza amaso Kinshasa ndaranganya amaso mu nteko ishinga amategeko y'i Kinshasa irimo abadepite barenga muri 200 na bitewe n'ubunini bw'iki gihugu kiba kiburi bice bigomba kugira mu nteko ishinga amategeko babihagararira ariko se nkibaza ubundi imyanzuro ifatwa imyanzuro isinywa abajyanama bigira mu ruhare icyo ni kimwe nyuma yo kubigira mu ruhare se umuntu babiragize umuntu bishinga afite bushobozi iki uyu mugabo maze imyaka manda ya mbere y'imyaka ni yarayihitanye ku meza ye kuyobora kwe hari hariho u Rwanda yari yo nkuntu ari kuyoboza abaturage ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo imvugo u Rwanda none na manda ya kabiri arayatatse ariko rwose ahantu agiye ahantu sinzi niba uno mugabo yari kuganira n'umugore we nabwo ikintu amubwira cyangwa umutoma amubwira atari u Rwanda kumubwira ko azagirira nabo u Rwanda kumubwira ko ashaka ubutegetsi bw'u Rwanda kubukuraho so nababwiye ngo nabanje kubiseguraho kugira ngo tuze kujyana mu cyo twita izi mvugo z'uyu mugabo Tshisekedi Tshilombo uyu mugabo buri gihe turaza tukicara tukavuga inkuru nziza y'uko bakuru y'ihugu bagiye kongera guhura tukavuga inkuru nziza y'isesenguramo kuri igaragaza y'uko ibiganiro bya Rwanda byongeye kumingirwa mwagafu byongeye gushyirwa mw'umunyu ibintu bigiye kumera neza nyuma y'igihe ibi nari nabibabwiye ariko minsi yashize ndavuga ati ntabwo uyu ari umugabo wo kwizera y'uko n'ubundi inzira y'ibiganiro ishaka yavuze ko kuba teratera u Rwanda atari uko ari uko atabishoboye igihe nikigera wazabikora kuko ngo isi yose ngo ibirebera kandi reka twinjire mu kiganiro neza tekereza uno mugabo uri wemerera amahanga yuko ashingurwa umutima ukamurya akaba yarwara n'igifu kubona ukuntu Perezida Kagame amahanga muba arababazwa n'uburyo Perezida Paul Kagame yambuka yagira mu mahanga ibihugu by'abazungu ibihugu bikomeye bakamuramburira red carpet agatambukaho nk'umunyacyubahiro abasirikari bakomeye bagira bari ibi ngibi byose biratera uburwayi Tshisekedi bushobora no kuzaba nk'uburwayi budakira mu gihe uyu mugabo ukiyobora u Rwanda muri ubu buryo isi u Rwanda rubikeneye muri kandika kuvuga isi sinago ariko ibikeneye ariko u Rwanda ntekereza ko n'abanyarwanda ariko rubikeneye kuko nta nubwo isi buriya yungukira mu mibereho myiza y'ibindi bihugu byo ntago natinya kubivuga ariko kuko amahitamo y'ibihugu bikomeye by'amahanga nyina sana yarangiye kuko ubona yuko gukomeza kuba inshomba byumba ku gihugu cy'u Rwanda bigeraho bikarangira imijugujugu yo gutera u Rwanda isa niyagiye ibashirana mu maboko bakemera kurwumva kurwubaha ibyo byose bigashingira kuyoboye u Rwanda ibi birabu ndwara mbi niyo ndwara mbi rutiriya ndwara bashinja Tshisekedi kumuka ku mirire n'ibindi nk'ibyo byose uko u Rwanda rumeze nibyo biri kuri ndwara mbi sibyo Tshisekedi igereranya ryo byose rishingiye kubikorerwa ibindi bihugu birimo gutanga ibihano ku rejoundi batanze ibihano ku Burusiya bwo hafaga na Vale batanze ngo ibihano ngo bigere kuri 500 Tshisekedi rero ngo yasobanuye ko atari kwiyumvisha impamvu u Rwanda nta gihano n'iki na kimwe bari kuruha Tshisekedi dushingurwa no kuba Perezida Paul Kagame yubashywe imbere y'amahanga ngaho ndagira ngo abahanga ndashaka nifashisha abahanga muri mu mbone mu karere n'abatanga ibitekerezo bize kuba byiza nimuza kuba mufite wo common sense na common understanding bino byitwa iki mu mbone yanyu ese uno mugabo koko muramubona mu mbone yuko yagiye nabonye naje nokubona kugusha ubuzi twibyo tuvuga byo kurondo rwoko n'ibindi nabyo atabizi kuko naje gusanga arafata igihugu cyose cya miliyoni 95 n'ibihumbi 800 birenga wakagitura mu nyinga y'umuriro hagatikira abana bariya atazi ngo harapfa ndi hararokoka ndi kubira iki ubwenge nabonye butari bwinshi kubijyanye no kwibasira igihugu gituranyi kwivanga muri politiki y'ikindi gihugu ndetse no gushaka kwifashisha izina ry'ikindi gihugu kubwo kumera neza kwacya kumva yuko ibyo ngibyo ubwabyo ni imbogamizi ku gihugu cye yize iki ubwonko bwe mu musabe iki kuba yiciye ku butegetsi kuba yiciye ku n'ibishyushyo kuruta izindi kuruta kuva Repubulika ya Demokarasi ya Kongo so ibyo byose ni mumara kubiteramo akajisho rero biri mu mpamvu nyamukuru igiye gutuma tubana muri iki kiganiro kuko ntekereza ko niba koko ibintu birakomeza kugenda gutya akade k'ibiyaga bigeri natwe tukaba turajwe ishinga no kuvuga ngo ese umubano wakongera ukagaruka ngo ese byagenda gute umuntu yakibaza uko biri buze kumera muri aka karere kacu rika wenda nse nubasomera iyi paragraphe uyu mugabo ntatinya gushimagiza Wazalendo. Wazalendo igizwe n'imitwe yitwaje intwaro yaranzwe n'ibikorwa bibangamira ikiremwa muntu. Yigamba kurwanira abanyekongo irimwo. Reka nkubwire abantu bari muri Wazalendo kugira ngo mumfete twinjije mu mboni mu karere. Sibyo? Iyi Wazalendo mukomeza kumva Wazalendo ni nk'umwe byo biza gukunda nk'umwana w'imfura akabasha kumwita Wazalendo niko yari kumwita sibyo iyi Wazalendo igizwe na Nyatura CMC
APC la S sinzi niba ano magambo ahinye ariko babisoma hamuze kunkosora ntago mbizi neza hakaza Parico FF hakaza NCD Renove hakaza FDR interahamwe uyo mura nikimenye numuravumba nyine haba mu Rwanda no kwisimo rusange no muri Kongo gusa kuko ni umutwe washyizwe ku rutonde rw'iterabwoba n'imitwe y'iterabwoba rw'imitwe y'iterabwoba bikozwe no muryango wabibumbye na muri usuko babana hari hakurya basangira gacupa bagenda mu mihanda imwe barabazi cyane ko ari byihe baba bari kumwe ariko ibyo babirengaho kubwa mu buyaga gaciro nyine amabuye gaciro nyine n'amabuye gaciro hari bakagenda sibyo nyine harimo yinyine gizwe n'abakozi uruhare muri genocide yakorewe abatutsi kutaka mu Rwanda muri 1994 mu kiganiro n'ibinyamakuru birimo Le Monde Tshisekedi yibukije cyangwa se yaje kwibukizwa kwibutswa yuko raporo y'impuguke ni raporo mpuzamahanga ndetse inahuza na raporo y'impuguke za Roni wazerendo bamugaragarije cyarikyo sibyo uno mugabo iyo uvuze wazerendo ni nko kufata umwana w'imfura ukamuvuga sorry to say this sinze kurengera wena ngo bibi bintu byaba byagaragara ukundi ariko niba mbasomeye abantu bagize wazerendo ni Tshisekedi utagize ubwoba bwo kuvuga yuko wazerendo igizwe n'abantu batigezwe batoza igisirikare ni Tshisekedi ushobora no kuba ataza abantu bagize wazerendo icyambere arabyemera byo ibyo nibyo turabyumvikana yuko wazerendo igizwe n'umubare munini w'abantu batigeze batozwa igisirikare ariko yabahaye imbunda tekereza iyo prosperity y'umukuru w'igihugu tekereza iyo sinzi ukuntu nabivuga umukuru w'igihugu umugaba w'ikirenga w'ingabo z'igihugu afashe imbunda arazinyanyagije mu kitwa umuturage wese ushoboka n'udashoboka ibi ngo yabikoze nyuma yo kubona yuko ngo nakubwiye yuko mu manda ya mbere Tshisekedi y'imyaka ine umwaka umwe yakandagiye ku butaka bw'u Rwanda muri gahunda yo gutsura umubano n'u Rwanda no kuwushimangira ibintu byari binameze neza abanyekongo mwantangira ubuhamya abanyekongo mwazi Kigali muri cyane imyaka yashize nabwo mwatanga ubuhamya abanyekongo mwatembera u Rwanda ibintu bitandukanye mwatanga ubuhamya abanyekongo basurwaga n'abanyarwanda namwe uretse ko nabonye mwabaye benshi babaye barukurikira izindi ntabwo ari bose ariko bari bazi mu gihe u Rwanda na Kongo byari bimeranye neza ibyo murabizi mwabaye manipulated nimufite ubushobozi bwo kwiyambura ikibi no guhakana no kuvuga no kubitagaragara neza lise ha amarira nyine ari kuva mu maso ya buri mubyeyi mwitwikira ikintu kimwe cyo kumva ko mushaka kurimbura ubwoko bumwe buri muri noro kivu bw'umututsi uvuga ikinyarwanda ariko se nibo baba yebonye nituza guhuza izinyandiko nituza guhuza ibyandiko n'amahanga turi buze gusanga umututsi w'umunyekongo uvuga ikinyarwanda muri noro kivu ari wenyine ubabaye erega mwirirwa mu mwiruka inyuma mushaka kumurimbura ariko namwe aho musigaye nta kirinzu inzu zanyu ntizikinze mwakabaye muri mu bworozi aho kwirirwa mwiruka ku bantu mubica ntabyo muri gukora mwakabaye abana banyu bari mu mashuri munarashaka ukuntu ubuyobozi bwanyu bubakira imihanda ibyo ntabyo buri gukora murarangaye murukurikira izindi muri kurobanura no guhiga ubwoko nihe mwabonye abantu barimbuye ubwoko mu bihugu byabo and then ibikurikiyeho bikabitera mbere sinzi impamvu iyi si dufite idashaka kwigira kubyagiye bikomera biba hirya no hino mu genocide kabutini twagiye tubona bahirya no hino mu bwicanyi bw'inyuko umuntu bwagiyebo sinzi impamvu stupid people bari mu bice bitandukanye bemere gukomeza kugwa muri uwo mutego ikibabaje wena nk'abantu baba badafite ubumenyi mu bintu runaka bakabaye babikora tukavuga tukihangana tugatorera ariko ubusanga harimo n'abantu bajijutse bize bafite n'amateka ku bijyanye n'ibyo bikorwa bibi byagiye biba mu bihe bitandukanye ariko nkubwira ngo birababaje biteye n'agahinda so uyu mugabo Tshisekedi rwose mu kiganiro kirambuye yanaje kongera kwemeza ko ashaka gutera u Rwanda gakubaho ubutegetsi mu Rwanda ariko bahita bombaza tese kutabikoze na kera na kare umugabo ugaragaza kwinyuramo AAZ umugara utagira ubwoba bwo kugaragaza intege nke ubushobozi buke bwo gutegeka igihugu nka kiriya nkeneye imvugo z'abahanga ku bijyanye no gusesengura ibintu ni inyito yabyo aho muba mubona intumbero yaho biva naho byerekeza n'amahame arengera ibi bintu cyangwa se bivuguruye kuri wazerendo ni umugabo ugeraho agasasa akarago akicara akarambura n'amaguru ati nimusigeho kuvuga nabi izo ntwari z'igihugu cya Kongo niba wumvise sinzi iby'abantu nkubwiye bari muri wazerendo bahawe imbunda bamwe nabo mu mitwe yitwara gisirikare abandi nabo imitwe yabyawe na FDR interahamwe b'abanyarwanda Tshisekedi yabuze yacira na yamira yabuze ubwamira agashyushye burano bwakira karyoshye kuri FDR interahamwe virusi izakomeza kugeza ku butegetsi bwawe ntazi igihe buzamara ntanateze iminsi sinjye utanga ubutegetsi buri ubutegetsi sometimes buba bwarahumezwe n'umwuka wera
kuko uri butegetsi akenshi arawuhorera n'amategeko y'Imana ariko hari abitwaza umbaraga mwahawe kuko si rimwe si kabiri twabonye abantu bagiye bahabwa ubasha na Nyagasani uhoraho bakabugaraguza agati bikarangira bubahitanye icyo kintu nicyo ngira ngo mwumve neza Wazarendo bamubajije bati Wazarendo n'abantu bavutse kubwo kubona bene wacu bicwa abagore babo basambanywa ati ntambwe nimwishyire mu mwanya wabo ati njye ku butegetsi 2019 njye nari natangiye umubano mwiza n'ibihugu bidukikije tubana nabyo ati nuko ikintu cyatumye mvuga ngo reka nze tuganire muzi ku bitekerezo yashubije ngo nyuma yo kujya ku butegetsi ngiyewe nari nashatse yuko umubano mwiza hagati y'ibigo duturanye watsuka wamera neza ati nuko ntangira guhatirizwa no gushyirwaho igitutu cy'uko ndi kugambanira Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mpita nemera ibyo bambwiye ndahinduka umubano mwiza n'ibihugu nari natangiye ndawusesa nemera kuyoboka iki abo baturage batize igisirikare ba Wazarendo reka twitse hano noneho wumva umugabo uyoboye ziriya miliyoni udatinya kujya imbere y'isaka yibwira ibi bintu nari natangiye umubano mwiza n'ibihugu by'ibituranyi nyuma nkijya ku butegetsi nuko abawazarendo n'abandi nk'abo bose batize igisirikari badafite ikintu gito bazi bo banyisabira yuko ndi kugambanira igihugu kandi nimwibuka ingira ngo ni 2021 mu ntangiriro w'umumeri I don't know muze kunyibutsa umwaka kise kidaza ku butaka bw'u Rwanda mu ruzinduko rwari rwiza hize gisirinsi Paul Kagame akamwitwarira ubwe mu modoka ya Range Rover mu rukundo rwagaragaraga yuko umubano w'ibihugu byombi ari ntakemwe ari ntama kemwe ari ntajagajezwa mu mubano mwiza wagaragaza u Rwanda na Congo Congo yamaze guhabwa imidugudu igomba n'umugabo yamaze guhabwa ubutaka bugomba kuzashyirwaho imidugudu y'abanyekongo ibi byose byabaye zero mu maso y'uriya mugabo ageze ababazarinda ati uri mwura tuguri icyo gihe hari n'amasezerano rega yari yasinywe hanafite naho uri n'ibintu by'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro bahise bambwira ngo urimo uratugurishiriza igihugu urimo uratugambanira w'igihugu cyacu urimo urakigurisha nuko umugabo ufite ubushobozi nyine bungana kuriya yisubiraho aho gaye ukuriya mutwe ajya kugurira imbunda arawohereza reba ibyo uri gukora ese muratekereza bizacya mu ziyezi nzira bizacya bizasaba imbaraga zingana iki bizasaba igihe kingana iki kugira ngo iyi Wazarendo yamburwe imbunda reka twemere ko azaba yatsinze urugamba yatsinze ibyihebe M23 nk'uko abibita na Rwanda Defense Force na yayishyiraho Okay ngerekana ivugire ngo igihe azaba yabatsinze iyi Wazarendo azayishyira hehe ni Wazarendo bamaze kwiha abagore uko babyifuza ni Wazarendo yamaze kubohoza amaduka y'abantu uko babyifuza ni Wazarendo yinjira mu kikuyu cy'abantu agafata inkuko babyifuza ngaho none reka tuganire bizaca mu nzira kibizasaba mbaraga kizo kugira ngo Wazarendo yamburwe imbunda bari no gukorana na FDL interahamwe basanzwe bafate bamaze imyaka irenga 30 muri ariya mashyamba bo barahazi batuye abana babo bavukiye bafite iyo myaka 28 ubu ni umuntu uba wabo na perezida w'igihugu uwo muntu kuzamubwira ngo muduhe imbunda byo bizagenda bite ni Wazarendo rimwe na rimwe reka nze nakubwira ibintu nabonaga biri kubera amasisi Wazarendo rimwe iratikurana n'abakabaye Wazarendo na Pareko na Mayimayi ziri gutikuranira amasisi barimo bari gukora urugamba amasisi yabaye isibaniro yamaze kuba nk'ubutayu kubera ibibombi bihora bihite kuri bivuye mu mpande zitandukanye ziri guhangana turumvikana neza yabi Pareko yabi Nyatura yabi Wazarendo bajye basubirana inyuma za mbona cyisekedi yabahaye bakazihindukiza bakarasana bo bwabo ngaho reka tuvuge ko amahirwe aje atsinze urugamba nubwo mu mbuni yange ntabyo mbona uyu mugabo ntabwo yatsinze urugamba ntabwo ubushobozi bwe buri kugutsinda urugamba n'umugabo wemeye yuko baba ba blackout bamaze kwinjira n'umugabo wemeye ko bantu bitwa abantu za ba Wagner nabo bamaze kwinjira ariko mukumubaza niba Wagner batoza igisirikare cya Congo batoza niyo Wazarendo yahakanye avuga yuko ntaho bahuriye na Wazarendo ahubwo ngo amasezerano yabo atari gutanga imyitozo kuri Wazarendo kandi nta Wazarendo nta FARDC nta Nyatura nta FDL n'irama ni kintu kiraho cyakugutere kiraho kiba kizengurukira utamenye ngo biravaye birajya munyereka ibintu bibiri nyine bigaragaza yuko Tshisekedi uru rugamba yarutsinda umuntu wese yashoboraga kwitabaza ntiyamwitabaje Tshisekedi ugihubuka muri izi mvugo zavuga yuko gahunda n'ubundi yo gutera u Rwanda kiyifite ariko nabonye atanemerere maye nabonye atemere yuko ari gutsindwa urugamba nabyo nabonye ari komedi nawita mwavukira ntanu hitamwe umubyeyi ariko hari ibintu bibabaje muri aka karere kacu k'ibiyaga bigari abaturage bari gupfa bo mu ngiri zose nge nababwiye ngo uno mugabo witewe n'ubushobozi bwe buri abazi esherido tuno murongo twacaga wibihitu bara future president na naftire I mean tubara past tukabara president naftire
muzi ukuntu twameraga iyo twavansaga twerekeza iyo izaba muri fitire uyu mugabo waravansa muri past that's how his past looks like arahakana ko atsinda urugamba amasisi zarwindi zarafajwe arahakana ko atsinda yaramaze guhamagaza abasirikari i Kinshasa arahakana ko atsinda urugamba abasirikari 11 ejo ejo bundi goma barabakati yuko bagiye kwicwa kubera guta guta urugamba bakirukanka none isi kone isi nayo yakakanyirarangaye barashaka kwibonera ibyo babona bitewe n'icyo bakurikiye kuburyo bemera guhakana realities y'ibyo bari kubona mu maso bitewe n'icyo bari gukurikira inyuma reka tugaruke kuri Kongo no Rwanda President Paul Kagame he's always smart nkuko bigaragarira isi nkuko bituma icyubahira habwa kiri gushogoshura Tshisekedi ibyo byose n'ubundi bigikomeza no kwica ubuyobozi nabi bwa Tshisekedi abantu bari gukomeza kwibaza ariko si politiki y'uyu mugabo politiki y'uyu no mugabo ishingiye ku kwibasira ubutegetsi bw'abandi ubwiwe bumeze nabi amahirizo azaba yahe ni ukuvuga ngo we kugeza ino nshuro abayumva ya ikintu cyamushimisha ari ukumva nyir'icyubahiro Paul Kagame afashwe nabi yanzwe asuzugurwa nawe kuko uyu mugabo ngo ashingurwa no kubona Perezida Kagame yubahwe cyangwa yubakwa n'amahanga Tshisekedi yagaragaje ko ababazwa no kuba amahanga adafatira ibihano u Rwanda mu gihe arushinja gufasha M23 mu ntambara iri kubera mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nyamara ngo bwarafatiye u Burusiya ngo nyamara ngo bwarafatiye u Burusiya ibihano byinshi kuva bwashoza intambara kuri Ukraine wayumvise urugero rwa Tshisekedi mu mboni y'amahanga u Burusiya bwafatiye ibihano n'isinzi ry'amahanga n'ibihugu by'uburengerazuba ubwo rwashozaga intambara kuri Ukraine arashaka urwanda rushyirwe mu gatebo kamwe n'uburusi Tshisekedi yavuze yuko muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo cyangwa se muri iki Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ikomeje gusabira urwanda ibihano igihugu ibihugu birimwo iby'uburayi bigicecekera bikaruca bikarumira ahubwo mu gihe Perezida Kagame yabisuye bikamusasira itapi itukura cyangwa se bakamuramburira nyine itapi itukura yo kunyuraho mu rwego rwo kumuha icyubahiro mu mboni yanjye ino ngingo izakurugushura Tshisekedi mu gihe cy'imyaka miremire ushobora no kuzamutera indwara y'hyperitasiyo cyangwa y'umuvuduko w'amaraso akiwukanka pe umugabo mukumva yinjiye ibitaro kubw'aka gahinda ati Perezida Kagame arabasura mukamuramburira itapi yo kunyuraho mu gihe mwakabaye mumufatira ibihano agahinda gakomeye Kinshasa yagize ati vuba ha nyuma y'urupfu rwa Alexei Navalny Amerika yafatiye uburusi ibihano bisaga 500 kubera umuntu umwe ngo none muri Kongo amaze gupfa abantu miliyoni 10 n'ibihano bingahe u Rwanda rwafatiwe urupfu rwa Alexei Navalny arifuza yuko we yahise arugiriranye cyangwa se yumva ko kitakabaye igitambo kirinze ziriya miliyoni 10 Tshisekedi avuga yuko zapfuye ni ukuvuga ngo ziriya miliyoni 10 zose zapfuye ku butaka bwa Kongo ziri ku bitugu by'u Rwanda how comes hari abagabo bagiye baza kuri ubu butegetsi n'ubundi bakamera nka virusi mu karere n'umutekano muke yaboreshwa mu karere k'ibiyaga bigari ariko Tshisekedi we ntabwo ari nabyita gutya n'icyorezo sorry to say this ni mushaka mu binotifying ahantu ariko ngiye ntabwo nzabona ukuntu akarere karimwe akajagari hejuru y'umugabo umwe nk'uyu nguyu hejuru y'umugabo wahawe ububasha bwo kuba hari ikintu yakora ariko sereka mbabazi kwari uko umuntu avuga wenda hakaba hari abaza bakavuga ngo wajezanye mu kurengera wa violating ethics n'ibindi nk'ibyo ngaho reka dushyira ibintu on table reka nitwe umutanga bitekerezo niyo kwitwa umunyamakuru let us put something on table for discussing kuva 2018 yiyamamaza bigaca mu 2019 gatangiye gafata inkoni yo kuyobora uruhare rw'uno mugabo mu karere k'ibiyaga bigari kabayo rwabaye ruhe uruhare rw'uyu mugabo ku migendekere myiza n'imiyoborere myiza n'amahoro muri aka karere rwabaye ruhe gushuka ndayishimiye kohereza abasirikari kuri yo butaka kandi yari umuyobozi ufite inshingano muri aka karere ese ubu hari umuntu wahirahira gafata Tshisekedi akamuha inshingano zo kuyobora imwe muri iyi miryango ra mukareba ukuntu isi yorama mukareba ukuntu inkumbi zicurwa kakaba
sinzi sinzi niba mutekereza kuri ibi bintu ariko ngiye ndimwe ndibaza nkumva ntabyo ndimwe nda kuko ibi biteye agahinda igihugu cyawe kiri mu kajagari ubwicanyi burakorwa imiti y'itwara gisirikare yavuka umunota ku wundi ntacyo ushaka kubikoraho buri gihe ikibazo uri kugishyira ku bandi uri no kubona ariho ibintu byanze uri no kubona ariho ushaka ko bafatira ibihano bivuze ngo kanukanye Tshisekedi yumvise nk'u Rwanda rwarimbutse rwose rwanyereye rwarigeze yahita tuza akagereka akinywera amayoga akirira rwose akirira cyane ntekereza ko binamuyoboka cyangwa bitanamugora cyangwa bitanamustresse nta stress n'umugabo agira yabo hari umubyeyi wari uri kumbwira ejo mudaterega uyu mugabo nta kibazo afite nta kibazo n'igitu yafite afite ibyo kurya afite n'ibindi bitandukanye uri murumva neza uwe nta kibazo afite hejuru y'ibyo byose niyo mpamvu n'ubundi afata igihugu akakigaraguza agate kagikoreramo n'ibyo yishakiye Kongo ifite ikintu kimwe itazikura mu maboko kabone nubwo twari tuzi ko ifite ibibazo wende bishobora kuzakemuka ariko ikintu witwa wazarendo mu mboni yanjye wazarendo n'umugabo yemera ko bari atari abantu bigeze bigishwa igisirikare wazarendo avuga yuko ari abantu bamwimpoje ibitekerezo byabo by'uko agomba gushyamirana n'amahanga nk'uko ari kubikora aka kanya akabaha imbunda akabagurura imbunda ku bwinshi sinzi ubuhanga bwanyu aho bugarukiye ku gufata umusiviri utatuje igisirikari utahaye amahame yo gukoresha imbunda ngo kuko ngo yakubwiye ngo agiye kwitabara no kurwanira igihugu gusa ni murebe imitwe yabayeho yitwara igisirikari yagiye ibohoza ibihugu byabo sinzi ukuntu nabyita baharanira uburenganzira bw'ibihugu byabo mubanze murebe ukuntu babanje kubaho ni wazarenda afataga ubushobozi buruta bwa FARDC kuko yagiye kuyiha ubushobozi nyuma y'uko abona FARDC nta kibashije nyine nta gisirikari afite yagiye guha ubushobozi yuvuze wazarendo nyine ibi kibazo gikomeye yagiye guha ubushobozi wazarendo nyuma y'uko arebye hirya no hino nyuma y'uko arebye amahanga akabona uburyo bwonyine busigaye ni ukureka n'abaturage bose bakijandika bakinjira mu ntambara nyine bakarwana so ibyo byose rero biri buze kuba ikintu kigaragaza neza yuko n'ubundi aracyavuga yuko asabira ibihano u Rwanda ni gahunda yari ugukomeza gusabira ibihano u Rwanda mu gihe cyose rero u Rwanda rutarafatirwa ibihano n'ubundi agahinda karacyari kose Kinshasa mu butegetsi ndetse nta n'indi ngingo yo kuganiraho nk'abayobozi ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ngibyo biri kubera muri iki gihugu Kigali ntabwo ndibuze gutinda mu mbone mu karere yacu cy'itono ni iki kintu neshatse ko tuganiraho ni ikintu gikomeye kinababaje ku baturage b'akarere n'uta abaturage b'u Rwanda erega buriya ibi bintu biba biri gushaka uno mugabo ahora ajunitse mu matama yavuga u Rwanda ntaba arushakira n'ibindi bintu bibi nge ntabwo ntekereza ko ibintu byafegita akarere gusa amenye byafegita u Rwanda gusa ibi birafegita n'akarere birafegita n'umutekano w'akarere u Rwanda rurisiri yuko rukomeza gucunga imbibi z'igihugu no gucunga umutekano w'abenegihugu n'igihugu muri rusange ariko hari uburenganzira ibingibi bibuza abenegihugu bandi kubera iki ntabwo umuntu uvuye muri Kongo wamenye ngo ni haduye cyangwa n'umuntu muzima hari uzaza ari umuntu muzima mu rwego rwo kutabasiri no kutamenya ngo yatumwe nande inzego z'u Rwanda zimukumire nge n'urugero ngo hari typical example hari umuntu uzaza yifitiye gahunda nzima hari umuntu uri bujumbura urufite gahunda nzima i Kigali uzabuzwa amahirwe none se ndayishimiye ntiyafunze imipaka ndayishimiye umugabo w'amasoni menshi yafunze imipaka purukwa puru kuyihe inyungu y'umuturage w'umurundi ngo kwimira umutekano cyangwa n'isoni z'ukohereje abasirikare kujya kwifatikanya na FDL n'interahamwe ugahita uvuga ati nyamara u Rwanda rushobora kunyinjirira nakoze narukoreye ibara narukoreye ishyano ndayishimiye ubwawe n'abajyanama mwicariye mukavuga utari ko ariyo buriya twafunze imipaka kubera iki nibyo twakoreye u Rwanda ryo kurugambanira tujya gufasha FDL n'interahamwe cyangwa koko nuko twikanga tukaba twikanga yuko rwaza kubitubaza cyangwa koko nuko dufite umwanzu uva ku butaka bw'u Rwanda kinjira hano i Burundi reka mbirekere aho ngaho babantu nabonye amarangamutima ahita azamuka mwemereye uko azamuka ariko umutu usuvura n'uryana n'ikibyimba utagikanze ntikimeneka nidukomeza gusigasira iki kibi turi kubona cyandagaye ku isi isi nyireke cyandagaye mu karere kacu turakomeza tubabare by'igihe kinini abaturage b'abanyekongo mukunda kuvuga ko abanyarwanda ngo bakandamijwe n'abarundi nabonyeje mu bivuga sinzi uwo nabonye atera udukomenti ngo mwebwe se ngo nimureke abarundi ngo mwebwe se ngo ibiciro ntibyaduze n'ibindi nk'ibi izo mvugo no kwanga kwemera ukuri no kuganira ukuri no kugusangira biratuma imbaga ngari ikomeza kubabara wenda namwe munateza ukomenti nabihisha inyuma y'ibi biba biri gukorwa kuko ntabwo ari komenti nyinshi mbona zinenga nabakibaza ngo bakandika nabahisha inyuma yo kuba nyine bihisha inyuma y'udutsiko twabo n'inyungu bakurikiye zituma miliyoni zirenga icumi zishobora gupfa nabi miliyoni imwe muri yoshye cyangwa miliyoni abantu bari mu migambwe iyo ngiyo mu butegetsi bivuze mfite agahinda muri iki cyumweru bivuze nifuza yuko abaturage mwese bo mu karere twahuza inyito twahuza imvugo twahuza n'imbaraga mu buryo dushoboye nk'abasivile wenda fend of it ntekereza ko bizagenda bifata bibona inyishu cyangwa se bigira umurongo bishobora kugenderaho reka dutekereze ko iki cyifuzo cya Tshisekedi ushaka gukomeza n'ubundi ufite gahunda yo gutera u Rwanda cyo kitazagerwaho
reka ndeke no kubitekereza ahubwo reka mbyizere kuko mu mboni yange nta n'umwe mibare ntaho bingaragarira ntabwo cyiseke di waba warananiwe mu 23 y'igisirikare kidafite ibihumbi 30 uvuga ko giye gutera Rwanda nyine nkuko ubivuga byoroha n'amahanga yabeshye abaturage bo barabeshye birarangira komeza ubeshyira amahanga nyine ariko ubwo ntekereza ko bazubwenge bazamenya cyo gukurikira n'inzira yo kubaha no kwitaho no kureba ibyo byo ndabyizera kuko ntago abantu bose ari barukurikiriza nta nubwo ntekereza ko abantu bose ari injijire kazo kubwira ibyo umuntu yiboneye byose bidafite fact bidafite n'ibimenyetso I think so I'm on that side so ngayo ngo korero nibiri mu karere reka dukomeze duhuza imbaraga igisigaye nuko abaturage mwese mu nkurikira mbakunda uburyo bwari bwo bwose uburyo munyumvira mu byose kandi mbiha agaciro ibitekerezo byanyu nizere ko biraza kuza ari byinshi.